Chef Jamal, reka nkwereke uburyo watekamo umuceri wawe udafite inyama kandi ukaba umeze neza bya hatari ku rwego rwo hejuru. Kamanze mbikurikirane mbere y'uko babikurikirana. Umva, wowe ikintu wowe usabwa, kora like, comment, unayisharinge. Ariko mbere na mbere banza wandike muri comment umbwire ko umeze neza. Reba uwo muceri ariko, Reba wawuteguriye umwana wawe cyangwa umuntu uwo ari we wese, yakubaza nimba warabyigiye he. Ngiye ikintu ngiye niyemeje, ngiye nzabigisha guteka kuva kuri rimwe kugeza kuri kabiri, ibifite inyama, ibidafite inyama, ibimeze ute, mwebwe wandike muri comment icyo ushaka. Ngiye ikintu ngiye nakoze cya mbere, nasinagamo udukaroti twanjye mu ipanu, n'utuvuta nyine duke dukeya. Ndarindira ubukaroti burashya. Kugira ngo bushye neza, buriya uhita upfundikira. Nyuma y'iminota ingahe nyine ukaza ugacekinga, ugahita unagamo ubutunguru bwawe. Bukaroti bwaba bumaze gushya n'ubupavuro n'ubutunguru nabwo bukataguye cube. Izo ngizo bazita cube. Muri slang z'igikoni buriya hari uburyo abantu bavuga ati "Eh, ngo nyine cube", dore nizo baba bavuga mu gukata nyine. Ubwo buntu bw'ububogisi bogisi tubwita ubukibe. Ikintu njye nakoze n'ubu butunguru bumaze gushya neza, nahise nshiramo tungurusumu. Tungurusumu nazo ndazicopinga. Ubundi njye ntabwo nkunda ngiye kuzisekura, kuko nkunda kurya tungurusumu nkayihekenya nkayumva neza. Hari n'ikintu nyine hinduramo ukuntu nahise mvangavanga gake gakeya. Ikintu nakoze, nafashe umuceri wanjye utogosheje, umuceri usanzwe utogosheje nyine wumutse umeze neza. Nzabereka uburyo uteka umuceri wawe utogosheje. Maze ndawuvanga neza, ndivangira gake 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 gake. Noneho n'umuceri, kuko mba nawutogoshanyije n'umunyu, ntabwo nshobora gushiramo umunyu. Ah, ngiye ikintu ngiye nakoze, nashizemo soya sauce. Soya sauce iyi isanzwe igura amafaranga 2000 ndakeka, kandi wayiteka mu gihe kiwanye n'amezi nk'atanu, kuko ntabwo wajya uhora urya ibiryo birimo soya sauce, soya sauce. Ah, ngiye ikintu nakoze, nahise nshiramo noneho utuzi dukeya kugira ngo nyine ya soya sauce ikore, kuko mba nashizemo nkeya. Ntabwo mba nshaka ibintu bya danger nze ndundemo ibiryo usanga bisa umukara. Ah ah, nshiramo gake maze ngashiramo utuzi duke muri wa muceri wanjye utetse. Urumva ikintu nakoze, nahise nkatagura ibitunguru, ibintu sorry, ibitomato, ibintu binini cyane, apana ubuntu butoya. Umva, mba nazemo ubutomato bwanjye. Maze kunagamo ubutomato, aho ngaho ushobora gushiramo céleri, ugashiramo coriandre. Iyo ngiyo ngiye nshizemo ni coriandre icopinze, apana gucopinga bya hatari. Ah ah, ubuntu bucopinze gatoya. Uri kubona umuceri wawe ukuntu usa? Wowe ikintu wowe utegereje, twa tuzi washizemo uko twumuka, maze ugahita warura ugahereza umuntu wawe. Ntukarindire ko inyanya zishya, buriya urunyanya ruryoha rudahiye. Ngiye ikintu ngiye ngusaba ni like na follow, maze wisharinga umuntu wawe. Yari Chef Jamal.